الأزلي القديم الذي لم يزل موجوداً موصوفاً بصفاته الكمال، أراد ما العباد فاعلوه، ولو عصمه لما خالفوه، ولو شاءوا أن يطيعوه جميعاً لأطاعوه. ثم والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المغشمان سبحانه وتعالى من مقف رزاق محمد صلى الله عليه وسلم أما هروني مجيشا دوكوميجي بسمرياتو أو تجيزيك مجانغو باب ما جاء في صفة إدام رسول الله صلى الله عليه وسلم نمرياتو وتبجيرا ku isosi cyangwa se ku imboga zinwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Tukaba tugeze ku muryango wa 26 kuri hadithi 157. Iki gitabo cyacu ni igitabo kitubwira imibereho ibikorwa by'inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ariko tugende kuri hadith nkuko zakusanyijwe na imamu at-Tirmidhiyun Abu Isa muri iki gitabo. Tukaba tugeze kuri hadith watubwira ngo qal haddathana Mahmud ibn Ghailana qal haddathana Abu Ahmad az-Zubayriyun wa Abu Nu'aym qala قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن عيسى عن رجل من أهل الشام يقال له عطاء عن أبي أسيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. مري حديثي يا أبي أسيد uyu mutabi'iyun atubwira yuko qal nk'ukuntu abarimu be bamubwiye atubwira yuko mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama qal inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yaravuze ngo kulu azzaita murye azzaita cyangwa se zaitun. Ubundi azzaita cyangwa se zaitun inwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ivuga muri hadisi Allah subhanahu wa ta'ala yanayivuze muri Quran muri sura zigeze muri eshatu. Aho imana ivuga muri Quran Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوكد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. مري سورة النور. إيمان سبحانه وتعالى يفوز زيتون مري سورة. ينونجر يفوز زيتون مري سورة عبس وتولى. أهو إيمان يفوزانغو فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. نمري سورة عبسة الله سبحانه وتعالى يفوز زيتون ينجر فوق زيتون مري سورة التين والتين والزيتون وطور سينين نتو غروكا كري آيات يامبري
igaragara muri surati Nur, Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo Allahu nuru samawati wal ardi. Ntabwo twakomeza cyangwa se ntabwo twavuga azayiti cyangwa se zayituna tudasobanuye kwanza iyi aya irimo faida cyangwa se irimo ifaida nyinshi. Baratubwira ngo Allahu nuru samawati wal ardi, Allah subhanahu wa ta'ala niwe umurikira ibirere ndetse n'isi. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ngo urumuri rw'Imana subhanahu wa ta'ala rumeze cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye urugero nk'ukuntu wafata agatara cyangwa se itara ryita doa rifite urutambi ukaryatsa. Ariko muri uru rumuri tubyirwa ahangaha muri iyi sura ntabwo twarugereranya n'uru rumuri dufite cyangwa se rwo kugata doa, ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala ashaka kutwereka cyangwa se aduha urugero kuri bya bindi twebwe tuzi. Mathalu nurihi, ngo urugero rw'urumuri rw'Imana subhanahu wa ta'ala kamishkatin fiha misbah, ni nk'ukuntu wafata itara ry'agata doa ugashyiramo urutambi hanyuma ngo rukaka. Al misbahu fi zujaja, ngo iryo tara rikaba rigizwe n'iki? N'ibirahuri bibengerana transpara. Azujajatu kaannaha kawkabun, hanyuma ati ngo ibyo birahuri tubyigwa muri aya ngo bimeze kaanna azujajatu المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري. ngo bimeze nk'iki? Bimeze nk'inyenyeri zishashagirana. يوكد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. ngo urugero ngo rw'ibyo taramucana ngo imeze nk'aho ryatswa n'amavuta akomoka ku giti cya zayituni. Nk'ukuntu twatangiye tubivuga muri hadisi yinwe Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngo atikulu zayita, ngo murye zayituni fa innaha min shajaratin mubaraka, kubera yuko iyo zayituni cyangwa se icyo giti tubabwira gikomoka cyangwa se ni igiti kirimo cya baraka. Na Mungu anasema katika surati Nur, zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya, ngo iyo zaiti cyangwa se zaituni tubabwira ngo ntabwo iboneka mu burasirazuba cyangwa se mu burengerazuba. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mithali cyangwa se yaduhaye urugero ashaka kutwereka yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe utumurikira. Hapa tunapata sifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko Allahu huwa nur, Imana nuru muri Mungu nayikuza muri aya. Na none Mungu muri hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma atubwira ngo kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama إذا قام من الليل يقول. قمت محمد صلى الله عليه وسلم يبدوك غنيجر غساري كان يقول يجد فوق الله نور السماوات والأرض. تنغسن غير فوق اللهم أنت نور السماوات والأرض. قمت يقولين قمانا قني ووي urumuri rumurikira isi ndetse n'ibirere. Anta qayyimu samawati wal ardi wa ma fihinna wa anta nuru samawati wal ardi wa ma fihinna kujeza ila akhir al hadith. Mtume hari yajyaga byuka nijoro mu gusingiza Imana cyangwa se mu kwambaza Imana subhanahu wa ta'ala, amenyatubye yuko ngo rimwe na rimwe hari yavugaga iyi dua akibyuka nijoro. اللهم أنت اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن
ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيين حق. رواه البخاري. مري حديثي يا عبد الله بن عباس أشي أذكر كيوكو دليل إجرا جزايوكو نمت محمد صلى الله عليه وسلم هاري جاجا كوكو الله نور مري عليكو أور مري الجمان سبحانه وتعالى رتانك نور مري تونا ليس كمثله شيء. الله سبحانه وتعالى أنا نفالي ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala gerageza kuduha cyangwa se kutubyira bijyanye na bwa buzima tubamo kugira ngo tubyumve. Ariko Imana ivuga ati ngo Allahu nuru samawati wal ardi wa Allahu nuru muri rumurikira isi ndetse n'ibirere bitandukanye nuru muri tubona. Burako no muyindi hadith ya Ibn Mas'ud atubye ko ngo inna rabbakum ngo mbyukuri ngo Imana subhanahu wa ta'ala nur ngomjukuringo Allah subhanahu wa ta'ala laysa indahu al-laylu wala nahar ngo imana subhanahu wa ta'ala imbereye bijanye nuru muri imana subhanahu wa ta'ala ngo ntabwo agira amanywa cyangwa se ngo ijuru. Nuru al-arshi min wajhihi bakatugira yuko ngo urumuri rumurikira arshi imana subhanahu wa ta'ala ruvaku mana subhanahu wa ta'ala imana niyo imurikira arshi yayo. Kandi twabonye yuko arshi a'zamu makhluqati ni kiremwa gihambaye kurusha ibindi byose. Nimamu imana ivuga muri surati az-zumara wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wa shuhada. Hari igihe iyi nuru tubona cyangwa se urumuri tubona tutafika hari igihe ruzagira ngo turugure. Mungu anasema wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha ngo ije isi hazabamo umwijima udasanzwe haze noneho urumuri rw'Imana subhanahu wa ta'ala. Nimamvi mani vuga muri surati al-hadid yawma yaqulu al-munafiquna wal-munafiqatu lil-ladhina amanu nduruna naqtabisu min nurikum qila irji'u waraakum ngo yawma al-qiyama hazaba umwijima ngo kugeza ubwo ngo babandi babanafiqi babe baba abanafiqi babagore ndetse n'abagabo bazabyira abemera mana unzuruna mudutegereze na kutabisu min nurikum kugira ngo tugire gute du profite cyangwa se natwe twambuke sirata bijyanye nuru muri mufite. Nema vimani kukati wa ashraqatil audhu binuri rabbiha nyuma yicyo gihe imana subhanahu wa ta'ala izamurikira isi wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wa shuhada abanabi cyangwa se abashahidi intumwa bazaza mu icyo gihe buri muntu ahabwa igitabo cye bijyanye n'ibikorwa bye. Nitugaruka kuri aya Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsasfu nar ngo iyi zayiti cyangwa se iyi zayituna tubabwira ngo iyo ngo ishashagiranye cyangwa se ngo aya mavuta iyo ashashagiranye ngo abameze nkawo ananga utakiri yamepigwa mshali wa moto ukagira ngo ni nkawo bayacanye walau lam tamsasuna nubwo aya mavuta abatacanye. Allah subhanahu wa ta'ala avuze zaitun muri Qur'ani muri aya eshatu cyangwa se mu masura atatu muri surati nur no muri surati abasa wa tawalla aho imani ivuga ati ngo falyanzuri insanu ila ta'amihi buri muntu cyangwa se abantu barebe kuri bya bindi imana subhanahu wa ta'ala rizki alimpa buri muntu afite amafunguro imana yamuhaye buri muntu narebe kuri amafunguro byo aremetse ashimira imana subhanahu wa ta'ala. Anna sababna al-ma'a sabba nitwebwe tugira gute tuyanyagisha kugira ngo ave mu gitaka. Thumma shaqaqna al-awda shaqqa nitwebwe tugira gute tunapasua ardi fa anbatna fiha habba tukezamu ibintu bitandukanye wa inaba wa qadiba nimizabibu ndetse niki wa inaba wa qadiba namboga wa zaituna
wa nahla ndetse niki na zaitun ndetse niki nitende Mungu amesema zaitun kwenye Qur'an nemangu imani yavuga ati kulu zaita mtume inungema mvuga ati ngo kulu zaita fa innaha min shajarati mubaraka ngo muburye zaiti cyangwa se ngo muburye zaituna kwera ko zaituna ikomoka kuki kugiti gifite baraka iyo munariye zaituna mbere na mbere ifite manfa'a haba mu buzima bwacu haba ku mubiri ndetse haba no mu kumusatsi no muri hadith mutumva ati wadahinu kandi ngo mujye muyisiga zaitun munashaka kuba yayirya ikamurinda kwarwara indwara z'umutima zaitun cyangwa se olive turi kuvuga zaitun ariko hano iwacu ntabwo biboneka mu cyongereza avuga olive oil iyi zaitun munashaka kuba yayirya ikamurinda kuba yarwara umutima zaitun imbuto zayo umuntu arwaye constipation ashobora kuba yazirya constipation ikarangira amavuta ya zaitun umuntu ashobora kuba yayisiga umubiri ukamera neza amavuta ya zaitun umuntu ashobora kuba yayisiga mu mutwe umusatsi ukagira ubuzima ukaba umukara zaitun umuntu ashobora kuba yinyagiza hejuru ya salade zaitun ifite manfa nyinshi irinda abantu kuba barwara stroke guturika na l'huile d'olive cyangwa se olive oil tumesema kwenye kiingereza anasema olive oil kwenye kinyarwanda siju nyarwanda ntabwo tuzimbuto tuzigira hano mu Rwanda sindo hivyo ngo sinzi kuna mtu anajua kinyarwanda atatambia olive oil ndo hivyo tubona twese byani kwa olive oil l'huile d'olive sindo hivyo lakini kwenye kiarabu inaitwa zaiti az-zaitun birari injini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tubye muri hadith kulu az-zaita muriki olive oil uyu munsi abazungu niho bazija sisi tunakula mawe saba ugasanga umutima wabyimbye ndaguturika mtume ametwambia tule zaitun min shajaratin mubaraka lakini tuseme kama nama misataza kubiti mbaraka nabyo ni ibiti by'Imana ariko mbere na mbere tugomba kurikiza bya bindi mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atubye tunavuga ati kulu zaita wadahinu bihi murye zaiti cyangwa se murye olive oil kandi ngo mugire gute munisige no mu mutwe twarebonye muri hadith kuri babu majaa fi sha'ri rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ku muryango utubyira ku musatsi w'inwe Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam twabonye mu bintu bitatu al'inayatu bihi ujumbe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajya itakuji kumusatiwe patanze dalili hadithi ya Aisha radhiyallahu anha Aisha atubya ngo kuntu urajilu ra's rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana haidun Aisha atubya ngo najaga soko za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umusatiwe nange ndi muki mu mihama tubonamo uyu muri umuryango al'inayatu ujumbe tumwitaga kumusatsi itakabi tubonamo yuko tanzifuhu ujyo mtume njaga gira gutakora isuku musatsi we tubona hadisi yande ya Anas ibn Malik aratubye ngo kana nabi sallama yukfiru alqinaa hatta kaanna thawbuhu thawbun zayyati ngo mtume Muhammad sallama yajaga siga amavuta mutwe we kugeza ufungo akende ashiraga mu mutwe we kugira ngo ya amavuta atajya ku mwambaro cyangwa se kwenye kilemba cyake bikamera nko yagize gute yagikojeje mu mavuta twabonye ko ihadisi fihi nabar kuna question mark tubona muni ya nyuma yuko muri ibintu bitatwaho muri umuryango watambutse tasreho uburyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajyaga gute yajyaga sokoza umusatsi tubona yuko mtume yajyaga sokoza hiri ku gite cy'iburyo agaheruka akarangiza ku gice cy'ibumoso hadith tulipata nyuma tukavuze yuko kuri babandi bakurikiye iri somo cyangwa se iki gitabo barafaiditse kuna faida nyingi no muri hadithi mtume atubwira ati ngo kulu zaita murye iki zaitun wadahinu bihi ngo kandi ngo mujye mwisiga no mu mutwe no ku ruhu twabonye yuko byemewe umusilamu kuba yagira gute yasiga amavuta haba mu mutwe cyangwa se mu bwanwa dutanga hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu atubwira ngo atana rasulullah sallallahu alaihi wasallam faraa rajulan sha'ifa Gumtwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yimwigeze kuza abona umugabo umwe musatsi ugize gute urajagaraye
فقال أما هذا لم يجد شيئا يسكر به شعره ngo ese uyu ngo nabwabonye agasokozo ko kuba yasokoza umusatsi we cyangwa se ubwanwa kugira ngo bumere neza ibyo se twarabibonye masomo yatambutse hanyuma mu hadisi ifaida tuvanamo nuko mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam adushishikariza kwa twagira gute twarya zaitun cyangwa se twakoresha amavuta ya olive oil cyangwa se l'huile d'olive nuko no bitubye ini faida twabonye faida nyinshi zijyanye na aya mavuta mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatubye twanabonye ko hari amasura imana subhanahu wa ta'ala avuzemo zaitun muri surati nur muri surati abasa ta'ala ndetse no muri surati atin aho imana irahira ivuga ati watini wa zaitun ndahiye kuri ti ndetse niki na zaitun kandi ikintu cyose imana subhanahu wa ta'ala yarahiye yo tubagiye guhambara bidasanzwe wa turi sinin ndetse no ku musozi w'uhe wa sinai kahandi musa yahereye ubutumwa aho imana ivuga ati walamma jaa musa limiqatina wa kallama rasulatu al-a'raf ngo Musa yazaga kuri miqat aje kuganira n'Imana subhanahu wa ta'ala yasaga Imana avuga ati ya rabbi arini anzur ilayka mana ndashaka kubana agira gute na kubona qala lan tarani Imana avuga ati Musa ushaka kuba agira gute wambona walakin nzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani Imana avuga ati Musa urashaka kundeba eh ambye ati reba kuri musozi uriya musozi nuhamya ahantu hamwe fasawuva ushaka kuzagira gute ushaka kuzambona batuye ngo falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra musa sahiqa ngo imana yitu cyangwa se urumuri ruje nkuntu twabibonye nuru ala nuru urumuri rw'imana subhanahu duruje ngo mlima ukapasuka nyuma ukavuga ati ngo urumuri tubona nubwo imana yavuga ati ngo nuru ngo mathali nurihi kamishkati ngo urugero rwo urumuri rw'imana subhanahu wa ta'ala ni nk'uko nafata gatado ariko twabonye yuko imana gutupa mithali cyangwa se kuduha urugero ni ukugira ngo tubyumve ariko twebwe urumuri rw'imana ntabwo twarugeraho cyangwa se nta nubwo twagera ahantu hari imvugo imana ikoresha ariko kugira ngo twebwe abantu twumve cyangwa se kugira ngo dusobanukirwe icyo imana subhanahu wa ta'ala yari igize gute yari igamije ariko urumuri rw'imana subhanahu wa ta'ala ntabwo rumeze nk'uru rw'itara mungu eti alipotoa nuru yake mlima ulipasuka niyo mpamvu imana ivuga ati muri hadithi al-qudusi yu'udhuni ibn adam ananiudhi binadamu ese hari umuntu ushobora kuba yabangamira imana subhanahu wa ta'ala la yu'dhuna Allah wa rasulah baba andi wenye kumuuzi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake ariko nta muntu ushobora kuba yagira gute na hakuna mtu anaweza kumuuzi Mwenyezi Mungu hari umuntu ushobora kuba anaweza kumuuzi Mwenyezi Mungu hari uwabangamiye Imana subhanahu wa ta'ala se ariko Imana ikoresha ngo tunamuuzi kugira ngo abantu bagire gute basobanukirwe bijyanye n'uko ushobora kuba wabangamira mugenzi wawe wumve uburyo bibabaza ariko twebwe nta bubasha dufite bwo kuba twabangamira Imana nta bubasha dufite bwo kuba twageranya urumuri dufite n'urumuri rw'Imana subhanahu wa ta'ala nta bubasha cyangwa se amatwi yacu ntashobora kumva nk'uko Imana subhanahu wa ta'ala igira gute yumva nta nubwo ubumenyi twebwe dufite bushobora kuba bwagira kumenya ubw'Imana subhanahu wa ta'ala alim Imana ni iftumeni harya banavuga ati mungu iko na elimu na mimi niko na elimu ariko biratandukanye nukuvuga ngo muri hadisi yacu baratwereka yuko cyangwa se mutume aratubwira ngo murye zaiti mle zaiti cyangwa se murye amavuta ya olive oil muyisige mu bwanwa mu musatsi ku mubiri ndetse n'ahantu hagize gute n'ahantu hatandukanye ubundi impamvu bazanye iyi hadisi nk'ukuntu twabibonye turi kwiga umuryango utubwira ku isosi inwe Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mtume hari yakoreshaga izaiti cyangwa se amavuta mu kurya iki mu kurya chapati ndoma no ameleta uyu mlango utubwira kuri aya mavuta tumenye amavuta mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam agira gute yakoreshaga no mu yindi hadisi baratubwira ngo qala hadathana yahya ibn musa قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة يندي حديثنا نوني يا عمر بن الخطاب
nayo irazishimangira ya hadisi ya mbere itubwira ngo Mtume Muhammad sallama yatutegetse cyangwa se yatugiye inama yo kuba twagira gute twarya amavuta ya olive oil kubera yuko akomoka ku giti gifite baraka. Muhindi hadisi baratubwira ngo qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Muhammad ibn Ja'far wa Abdurrahman ibn Mahdi قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال قبيت رتك وأنس بن مالك كتوك قوي صحابة ومتوى محمد صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك كتك وبكيزي وكوب وحديث زمتوى محمد صلى الله عليه وسلم فمن أنس بن مالك أنا تنبيه قوام كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الدباء Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kula dubabu. Kinyarwanda bavuga ngo ikidegede. Mtume kuna sari kwa nakula ikidegede. Sisi tunabiza twarije tubizarao bana bidegede bana iby'abanyacyaro bana. Si lazima tule wali tubondi cyangwa se pilau. Mtume alikuwa nakula ikidegede. Yakiryaga nk'isosi adubabu. Mtume alije bamukoraga isosi. Baranaweza no kutuja mwe hadisi ngumu sosi mtume akundaga akunda bisosi zikideyede pumpkin. Baratuja tingo fa utiya bi taami ngulimi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bigeze kumuzanira ibiryo au du'iya lahu faj'altu atatabba'uhu fa adawhu bayna yadayhi lima a'lamu annahu yuhibbuhu. Anas ibn Malik yari umukozi w'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhindi riwaya tubye ati ngo mtume yigeze gutumirwa walewe kumwalika fasi sehemu fulani wakambia mtume njoo tuchangie cyangwa se tunakualika. Mtume alikualikiwa cyangwa se bamaze kumutumira agenda nande na Anas ibn Malik. Anas aratubye ati ngo bitewe nuko ngo nari nzi ko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakundaga ngo ikidegede ngo batuzani isiniya ngo biriho nkajya mbyegereza mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anas anampa mtume kula bana wewe bidegede bana urabikunda bana mtume anakula umuryango ari kutwereka ibiryo byose mtume yajyaga isosi bitaga ni'mal idamu al khalb harya fata gitende agashiramo amazi panatoka ino sosi harya kujyaga inkoko yokeje muri hadisi anatuambia kulu zaita wadahinu biha fa innahu min shajarati lmubaraka kuleni zaiti. Muri hadisi ya Anas ibn Malik anatuja ati mtume sallama kana yakulu dubbau yajaga jiti bidegede nibyo biryo by'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natwe tugomba kwisanisha na mtume tugomba kumenyesha mtume akunda jiti mtume arya jiti ese niki mtume akoraga nitujya kurya bagas cyangwa tukajya kurya amafiti ariko tujye turi mu kaboko mutume hari ibiryo aryaga byiza bidatera indwara. Uyu munsi abasore bacu barwaye imitima tutanaye kijyana ikora imyaka 30-35 turisha atangiye kuzamuka mutume kule zaiti murya amavuta ya oliva oyi murye ibidegede mle tende murye inyama zokeje sio nyama za kukaangwa kwenye mafuta tu za kuja kuharibisha mwili. Da mtume alikuwa nakula chakula tofauti ndo maana abantu bakera n'abasore b'ikigiye cyacu abasore bacu b'ikigiye majimaji sasa bakera wasanga gumusaza afite imbaraga mikoma mzee uko na miaka ngapi sijui bana sijui wamureba unafikiri ko na 120 ariko igiye cyacu umusore agiye imyaka 30 ameshaze mikanyari araje imvi uruhara nini ila wazee wetu wa zamani walikuwa wanadumu barambaga kubera iki ntabwo baryaga amavuta y'icyo buzima aya masukari ama diabete twumva indwara zitandukanye ntabwo zabaga ubijyanye n'iki bijyanye n'ibyo baryaga ibyo byokeje ibijumba biriraga mayo madegete umunsi umwana wacu maya madegete atakutukana bana ungize umunyacyaha lakini mtume yaryaga amadegete nibyo byari ibiryo by'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandi natwe tugomba kwisanisha na mtume. Uvuge ati uyu munsi mbonye amadegede batubye ko mtume yaryaga amadegede reka nanjye ndye amadegede ndo kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhindi hadisi nanone baratubwira ngo
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حفص بن عياد عن إسماعيل بن أبي خالد عن حكيم بن جابر عن أبيه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فرأيت عنده دباء يقطع فقلت ما هذا قال نكثر به طعامنا ويمصحب ولا تجر مويدي زكين جاكم مرغور بن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم أبوني كتجي دبا جكتا بوي أكشنغا أكسب ما هذا إسيتني جيتي قال نكثر به طعامنا أمجتي بكتجي دبونا nicyo dukoresha cyangwa se iyo dushaka gutubura ibiryo dukora ikitege eh kuna samutume batuburaga ibiryo ntago bagiraga ibiryo ngo hari igihe twafataga ibidegede kugira ngo tubone uko byaba byinshi tushibe twabonye uko muri hadisi nsome hamsalama hari yamaraga iki yamaraga umunsi atararya ngo iyo babonaga noneho ibiryo ibidegede ngo hari igihe babikatagaguraga kugira ngo bibe byinshi kugira ngo mpe muhammadin sallallahu alaihi wasallama abone ibyo kurya abone n'uburyo ari bugire gute ari butumire abashuti be cyangwa se masahaba zake kuko mu yindi hajye twarabibonye nta na rimwe mutume yigeze arya wenyine mutume usibye ko illa ala dhafar mutume igihe cyose aryaga akisangiraga n'iki n'abantu mutume hakoye kula mwenyewe izi tabia za uchoyo z'ubujura z'ubugugu ni izi zamaze hata zamani wazi tu ntago bagira bugugu bajyaga basangira na bagenzi babo muri hadisi watubye ati ngo nta na rimwe mutume yigeze arya illa ala dhafar usibye ko abaga afite umubare gusangira ila leo sisi hapa ebana sala saa sita unapitana mwenzako nyumbani hapa ku mlango unamwaga mbimbi assalamu alaikum salamu alaikum nawe agira hari akajya yitinza kugira ngo arebe kuri mujye ati karibu bana nyumbani haoni anaona assalamu alaikum sana endelee tujye dukora ikram dutumire bagenzi bacu dutumye isangiraga na bagenzi be ngo ari ideya gikoraga kikaba kinyinshi anatumye amasahaba zake kugira ngo bagire gute basangire niyo bagiye kutubwira no muri hadisi muri ya idi twabonye baratubwira ngo qala Anas ibn Malik atubwira ati ngo inna khayatan da'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'ahu ngo umusahaba umwe witwaga khayatan yigeze gutumira mutume muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubiryo yari yamuteke qala anasi arafuga ngo fa dhahabtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila dhalika at'am ngunjana na mtume muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubutumire bari baduhaye kuri umusahaba witwaga khayatan kugira ngo tugire gute tule icha kula mitwalika fa qarraba ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam khubzan min sha'irin ngo khayatan akaleta mkati wenye umetengenezwa kwenye shairi muungano akamletea mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa maraqan fihi dubaun akaleta na sahani iriho ibidegede wa qadidun ndetse n'inyama zigize gute zumu kera hari uburyo bakoraga bafataga inyama bakazishyira ku zuba kugira ngo zitangirika zikuma izi nyama nizo bitaga qadidun ngo mtumigize kumuzanira inyama bumishije ku zuba bamuzanira n'umugati ukoze muri shayi bamuzanira n'iki n'ibidegede qala anas ibn malik atubwira ati ngo faraaitu nabiy sallallahu alayhi wasallam yatatabba'u dubaa hawali ngo nkamona mtume arimo arashaka ibidegede biri ruhande rwanje falam azal uhibbu dubaa min yawma idhin ngo na mimi mpaka hii siku kutokana na gisi niliona mtume anafuata ibidegede mpaka sehemu yangu na mimi nikafanya nini nikamsogezea mkiswahili ibidegede byita nimba ari malenge si ndio hivyo mkiswahili bavuga malenge kiswahili chetu cha Rwanda na muhindi hadith nanone baratubwira ngo qala hadathana ahmad ibn ibrahim قالوا حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الحلواء والعسل قمت بمحمد صلى الله عليه وسلم يكون دقاء بيرجو هي قال بيبوي
ibiryo biryoheye ni ukuvuga ngo ni ubuki cyangwa se agafata amazi agashyira mu itende cyangwa se agafata inabu imizabibu agashyiramo iki agashyiramo amazi hanyuma akanywa kare akantu kameze nk'isosi cyangwa se gafite iki gafite isukari niko kuntu umutwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam batubyira ngo nibyo biryo yakundaga ndo hadisi zetu za leo tunaenda mbio mbio twari tumaze igihe tudasoma tulikuwa tuna wiki mbili tatu atusome ara abasilamu alhamdulillah wanapenda durusu waliita waambia sie bwana upatikani dudu ishaka pamoja na isa na wengine ubundi somo ryacu twigaga kuwa mbere biba ngombwa yuko barishyira kuwa kabiri ariko bijyanye n'izindi mpamvu nabo kuwa kabiri bisa nkaho byari kujya bingora lakini kuna masahaba wawili hari n'abandi bamamagaye alhamdulillah arambwira ati bana njoo bana tunapenda durusu bana usikose Mungu awajaze faith tuwasabire komandi karagaza yuko ara kuna wanafunzi wanapenda durusu Mungu awatilie kwenye mizani kwera yuko mtume anasema nta na rimwe abantu bazicara hasi basoma hadisi za mtume Muhammad sallama cyangwa se basoma ubusilamu cyangwa se ibigusilamu usibye ko Allah subhanahu wa ta'ala manuriki as-sakina anateremsha sakina na rahma kisha wa malaika wanakuja bakaja kugira gute imani kaja kuwavuja ibigwi mnamona fulani mnaona fulani mnaona fulani mnaona fulani nema mvumtwa uvuga ati man yuridillahu bi khairan faqtid fi din baba andi mani shakiri byiza anawapa kuelimika kwenye dini mtume rafiki tabasahaba baje gakumva durus ndo maana wakati mmoja mtume Muhammad sallama katika hadithi ya abi huraira radhiyallahu anhu na muindi riwaya abdullah ibn abbas mtume anasema man sakana albadiya jafa ومن اتبع صيدي غفلا ومن اتى ابواب سلاطين افتتن صححه الباني في حديث وندي ابان واز قامت محمد صلى الله عليه وسلم بغتور شهاد بغتابيس بلا مجاب بكجا كوره يدروس زين ومان محمد صلى الله عليه وسلم انتم بيبوني ازنا حديثي Man sakana albadi wa unduza jakuria na tababanu anakimbia durusu jafa azambira nko munyacyaro ariko ntabwo bivuze ati ngo ntabwo tugomba kujya mu cyaro tugomba kujya mu cyaro ariko tugomba kumenya isano tujye gutura hari abasilamu ese hari halaqati za durusu ese hari umusigiti ese hari ibikorwa by'abasilamu nashaka ko yakunguka ubumenyi sio wende tu kura hata hapa kigarusha gutura hano kigaruka ba mucyaro unakagendana tawo umusilamu na impamvu mtu avuga ati man sakana albadi ya jafa azamira kuko nugenda ukajyana tawo umusilamu ntuzasari jama izi durusu ntuzazikurikira hari abantu bari bafite ni ari n'ingize kwicara hano mtu akambia shenza ajya nigoranse bana ntuye kure ko mbali urabona kuza rimwe n'imwe biramugora abasahaba icyo gihe bayinjiraga idini bagatabigira mu cyaro mutume ati ngo man sakana albadi jafa uzajya kure azamera nawe mu myacyaro waman itabi'a sayyidi ghafala na wa uzagenda muri ibyo byamyaka ajya guhiga gusa atakwame ghafirika waman ata abawaba salatin kuftutin ngo na wa wundi uzabigiye cyo ari ubusabiriza ama kwenda kwa viongozi kila saa kuikaa huko amefitinika hakujijwe kwa mwenye aja kumwa itai kwa amini kama kwa kiongozi aliku msiramu agomba kutusio kila saa uende kwa amini uje kwa ani uende kwa nani hapa wakikualika alhamdulillah hasa baba abamenyi n'abanyeshuri bashakisha ubumenyi ntagarikiza kila saa kwenda kwa tajiri akuchamazi abamenye none wewe unakuwa balaa ushaona ukicharano uzi kwa mtaga kino naogopa ni mvuga gutya atanifungia milango haribu funge robine
ndio maana mtume amesema man ata abwaba salatin uftutin ngo na wa wundi jicho saza bajya kubaherwe gusa kila saa kutafuta pesa ama kutafuta chai ama kujipendekeza kuipendekeleza amefitinika. I hadithi tutaitisanye huko kuna masahaba wanaokunda durusu tutaambia usikose kuja leo alhamdulillah tunabaki tunapata hadithi za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati tutazikosa ndio maana mtu anasema mfuatira ni bintu bibiri igihe n'iki n'ubuzima mbere y'urwanyi. Uyu munsi dufite amahirwe yo kwiga shamail muhammadiya ubuzima bw'imana muhammadi bushingiye kuri hadisi za mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abantu bashyiraho umuhati bakunda idini bakunda ubumenyi basobanukirwa idini hano ntabwo tuvuga logike cyangwa ibintu tunasoma ni hadisi turi gusoma za mutume muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hadisi ya tuindi tumalize mapema naam baratubwira ngo qala حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا الحجاج بن محمد قال ابن جريج أخبرني محمد بن يوسف أن عطاء بن يسار أخبره أن أم سلمة أخبرته أنها قربت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبا مشويا فأكل منه ثم قام إلى الصلاة وما توضأ. مري حديثي يا أم سلمة رضي الله عنها أم المؤمنين ومغوري وين إيمان محمد صلى الله عليه وسلم بيتا أم سلمة كنت إذا كنت فوقه تمغوني بيقو مغوري على طول جرانجو ريمي جزي كوي جزي محمد صلى الله عليه وسلم إنهوكو يوكيشي مشويا فأكل منه متوي محمد صلى الله عليه وسلم نقو أرجع كوريا نقو ثم قام إلى الصلاة نقو متوي محمد صلى الله عليه وسلم أرها قروكا أجاب ساري وما توضأ أريكم قنها قويجز التوازة كنا ما هل منفوة تجيه حديث متوي محمد صلى الله عليه وسلم وبوندي كيرا بداري حرام kuba umuntu yarya ibiryo bivuye ku muriro akajya gusara atatawashe kera niko kundi ari biri byari bimeze nkuko nukeri abantu babaga baryamye bari mu gisibo babaga batangiye iki sawu na kera mbere iyo abantu baryaga ibintu byose byakoze kuziko cyangwa se ku muriro babaga batakaje uzu nkuko ndyaje muri hadisi yande يا أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول توضؤوا مما مست النار قم توازي جانغو سي ابن بجو سيزا وبياتيس كموريرو نمرمو كمبيري مجي مكوريجي مجي متوازا ariko muri umuryango bazanye ihadisi yo kutubwira ngo Umu Salama yigeze kwegereza mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibiryo cyangwa se inkoko yokeje ngo mtume arayirya arangije akora iki ajya gusari ariko ngo nabwo yigeze akora iki nabwo yigeze atawaza bashaka kutwereka yuko iri tegeko ryo kuba umuntu yatawaza igihe cyose yaba yariye mtume yari amaze kurivanaho ndetse ribiki mansukh hari byo bitanasuko wa mansukh hari amategeko kera yabagaho ahindurwa cyangwa se haza ayandi aje kuyasimbura cyangwa se kuyatoya kunataka kutwadana twakonda dana cyo tendelea inshallah.